Umunsi wa mukobwa katampamagaye ngo mutere story ra. Umva, mfite amakuru uyu munsi. None araza kwemera. Ahubwo si ubu bimeze bite ko ntari kumubona? Suwe. Sha. Ubu se nishe mpamagara? Ni Niki sha. Yes, Niki. Meze neza. Sha ni meza, ahubwo se ugeze he uza kundeba ngo nguhe amakuru? Ngo? Yego sha, ahubwo ugeze he? Sha, ahubwo banguka ngufitiye amakuru, ngufitiye inkuru ishyushye kandi iryoshye. Za wiruka rwose mva umuntu muranyije. Sha umva banguka. Yesu we, utinze kongeraho hano. Ngo mubwire noneho amakuru. Ubu ngubu ndi mu rukundo. Sha atinze kuza pe. Atinze kuza ngo mubwire. Ubu sarangiraho ryari. Sha umuntu muri murandya yawe yaragizeho. Mva. Niki, ni karibu. Sha umva, nari nakubuze. Iyo story. Ese kutari warabimbwiye kuri phone. Umva nabonaga kuri kubwira kuri telefone utari bubyo. Nyine muhamagara. Numva kuri kubwira turi kumwe. Numva ukuntu akubwira si ubwo koko mana muto naransi. Muto si ubwo ukuntu ngukunda kuko ubwo wakunze undi. Umva wazibaniye ubundi ibintu by'abagabo kabireka. Igitekerezo nari mfite. Nindi kuvuga ubundi twazamukunze twembi. Tukamukunda twese tukabana nawe. Akira rero n'ubu nari tutabizi wabyemera. Nawe uramukunda n'umubona. Reka nzamuhamagare. Ni mwiza. Ahubwo si nzamubona. Ukuntu ameze. Afite icyanwa noneho mami. Yakwemera kugikoramo. Yakwemera guhita aza kukureba. Ubwo iki? Wereka muhamagara kuhamagara. Ndeba uwo muntu ndeba ukuye mu byawe ra. Ukaba numva kubikubwira numva n'umunwa wanjye byanze. Nyine muhamagare uwo mushere wawe. Yes. Bye. Ari hehe this way? Shera ari he we, shera ari he ko namureba ari he. Uko mubuzera. Wasanga arambeshya garano ngo hoya nguyu. Ndamubuze. Gusa uko manze ninde? Wagira ngo Yesu we! Sheri banguka. Ah, umusheri. Umva. Yambi. Yambi. Sheri amakuru. Ni Nusa nari kugutekereza nawe untekereza. Umva imitima buriya ibiri connect. Suza mushiti wanjye. Dukundana nono byanyabyo. Bite byawe? Ngwino wicare hano, ngwino ndashaka kukwegera. Niki? Ugiye se wojya wijya aho ngaho uyashaka hoya bitangiye si byo ngibyo. Uyu niwe sheri wanjye nakubwiraga. Nabonye dore cyangwa dore aba yagisoko bamwita Oji. Reka Oji amakuru. Shaka. Nyine biranshimisha. Nari ngukumbuye we. Nukuri nari ngukumbuye. Umva nkubwire. Umutima wanjye wari warahennye koko uguzi nta nubwo nanaheruka gusutse none mana we twa dufaranga wabaye two gusukura urabona ko nabigenje neza rero nuko niki ndishimye umva se urasa neza koko ibintu ni ruzungu koko maze wabuze akantu nakubonye oya nako ndakikubwira mutembere uyo ngiye kugusohokana wallahi do ngiye kugusohokana ndishimye pe gusa nyine nagira ngo nabarogoye oya kuko ndabona yaragutuganira yaragukumbura oya kandi twamutuganira ngo ibyo ngibyo tuzajya tubigenza gake atazahita baby none se ni kintu ubahe sha nyine ni umukobwa w'inshuti yanjye cyane turakundana byanyabyo uyu mukobwa ubwo ndabizi we najyaga nkubwira ndabizi n'utubanga twanyu umva amabanga abakobwa ni kashana yego sha amabanga niyo sawa ako jyewe iryanjye nawe. Koko umva nusuzansohokana ryari? Ubwo se ugira ndagusiga aho kwitegura. Nanikiri ko ntabwo umusiga. Siko inshuti yawe iba ari inshuti y'umuryango. Oya nyine tugomba kujyana twese. Don't worry my dear. Sure. Nta kibazo. Niki chéri wanjye turakundana by'umwubaha sibyo? Kandi nawe uzajya kubaha. Siko bimeze? Nta kibazo. Chéri nawe ujye umwubaha. Respect. Okay, reka njye kwitegura. Nta kibazo. Tujyane. Ako ntutinde. Love you. Yeah. Yes. Shani ndabona mumeze neza muri mu rukundo atari. Turi mu rukundo nese. Mwese muri kubipanga gutya. Aya. Uriya mwana ashaka. Tuzabicisha mu binyamakuru. Yego, abo bose se. Shawa jyo mbwira kuri ari mututu wanjye nundi ntacyo yamisha karabimbwiye nabimbwiye. Ubwo muze kubivugana njye numva nta kintu navuga. Sha njye nanakwikunda. Oya. Nuko karabaye. Gusa nyine sha ni inshuti yanjye si ubu nagukunda kuko. None urashaka kuyica inyuma. Bibaye byiza wabyemera? Ntabwo nabyemera. Urabizi. Ndabizi sha mfite ukuntu nzagutwara kandi bizagenda neza. Ahubwo utanamunteza. Ntuhore. Ndabizi nawe ahageze ntabwo yahita kwica nawe nsubira hakurya wowe aba yamerera nabi. Ariko umva se ntabwo ubizi rero Mutoni. Please wewe usubiyeyo. Mutoni turi inshuti maze niba muri inshuti ntabwo njye nasangirana nawe. Yego. Sit there. Kangenda ariko ndabizi mfite ukuntu nzagutwara. Aha chéri. Chéri uraberewe. Hari akantu nibagiwe kukubaza. Ngende nambaye uku cyangwa mpindure? Oya hindura. Mbese ko nashaka kugenda nambaye uku se ntabwo uzi ko turi abarokore bacu? Uzi ko babireba nabi? Sebo nta kibazo. Umeze gutya? Don't worry. Kashyiremo agakote. Yeah. K'imbeho dore imvura igiye kugwa. Nza kugenda. None se reka nkubaze. Njyewe urashaka kuvuga ko nawe nzazi iwanyu nambaye kositimu? Cyane rwose. Ahubwo mu rugo wabeshya ukanaza wambaye imyenda. Bahari n'ubu nuko badahari. Ese chéri, none se umva nkubwire. Twebwe i Burayi niko tumenyereye kwambara. Nise nzaze mbihishemo. Oya. Iwacu turasenga. Basi nagira aho ndebe ukuntu witwara. Uzabinkorera? Nta kibazo. Urakoze cyane. Ngaruka kiremo agakote nzi. Nta kibazo. Ako wirinde. Ndaje. Uragira ngo binkureho? Akuri gatume. Akuri umukobwa ni gatume. Ushobore kuba barakundana. Bande. Cyangwa erega reka. Oya. Uri chéri w'inshuti yanjye. Nyine ndi chéri w'inshuti yawe. Yakubwiye ngo ujye unyubaha nk'uko umwubaha. Please. Utari kunyubaha. Nimba nkubwire. Ahubwo unyubahe utongeye no kunkoraho. Wumva ejo cyangwa wumva ushaje? Ngende kukumva ariko kubera nakubwiye ngo icara hariya. Sha wambabarira. Sha. Basi. Ngende sha. Basi sorry. Sorry nawe. Ese wamfasha mu byubahiro bambwiye ukicara hariya. Noneho ura hano na nubwo utegetswe no kuyicara. Do you understand? Isi ntabwo ubyumva. Ndumva arabishaka. Ndumva ntabwo ubona kwiyegereye. Mama we. Yego ko. Ndaje. Yaba wiriye umwana. Si kuko Mutoni ko turi inshuti. Si unamuca inyuma koko. Ana uji Paul. Izira sinase yazikura. Gusa nyine hari ikintu nzakora, ndabizi njye azankunda ko njya mbasha kwikundisha ku bantu kandi bikarangira bankunze. Gusa nyine Mutoni tuzabipfa, ariko yananyemereye yuko n'umugabo twamusangira. Ndamwizeye Mutoni n'ubundi n'inshuti yanjye ntabirenze. Ahubwo kangire nsezere nitahire nawe wasohoka, kuko sinasohokana nawe n'ukuntu numva mwikundira nashiduka namwihomyeho rwose na Mutoni areba. Sha reka amaguruka nigendere, ariko aramutse ankunze agenge naza mu rugo ry'ubu bwa Mutoni karanitahire, wasanga buriya ubwo yagiye mu cyumba ngo kwambara namusanze kanitahire. Oh, chérie. Yambi. Sana sawa. Amakuru. Urakeye? Ntabwo cyane. Ese umaze iminsi warayanze? Ese umaze iminsi warayanze? Ese ubu uri mu gihe nyine mba mu rugo, mbese kuba utaje kunsura? Ejo naraje ndakubura. Hari aho nari nagiye. Ese kusigaye ugenda nta nubwo usigaye nta nteguza mu by'ukuri biterwa n'iki? Mani hari utuntu mba ndi. Utuntu se turuta umukunzi wawe? Umukunzi si ubwo. Ariko nta nubwo uhari. Ndahari ntari. Oya ntabwo hari ubwo urareba umeze nk'umuntu udahari. Madamu. Ndakumva. Urabona uriya muhungu wacu. Reka tubanze tuvuge ko ibyo ibishyimbo turabona inkwi zibiteka koko. Ese birashyara? Ibishyimbo birashya. Ese urajya kwasa? Ese umuhungu wawe yagiye he? Umuhungu wanjye yagiye gushaka inkwi. Yagiye gushaka inkwi nta kibazo. Ntabwo yagiye gushaka, ubuse yagiye gushaka inkwi ugeze umubona kuva mu gitondo. Mu gitondo twabivuganye yuko igihe nikigera cyo guteka ajya gushaka inkwi zo guteka. Ntabwo ubu ko mba ngufashije none nkaba ntareba neza, ntabwo ari byinshi ndabyifasha. None se madamu, urabona umuhungu wacu Oji amaze gukura, amaze gutera ikirenge mu cya bakuru be, amaze kugira hejuru. Uriya muhungu wacu mperutse kuganira nawe numva afite icyifuzo cyo kuba yashaka uburyo yashinga urugo. Urabivugaho iki nkawe mama wamubyaye? Shakaga kuguha umunyenga. Umunyenga? N'iki so? Uri igare cyangwa uri moto? Ndasaba kuguha umunyenga n'igare, sibyo? Ndaguha umunyenga n'amaboko yawe. Ibyo reka tubyibare, tuzanira turi mu rugo. Mu rugo? Tekereza ko turi mu muhanda kandi turi abantu bakuru. Ariko nta bantu bahari, nta n'abantu bakuru. Uzi ko ubu babonwa n'uhagaze ariko ibyo wari ubizi. Ntabwo nkurwaye niba ari ibyo ushaka. Ntabwo sibyo? Si ubizi ko ngukunda? Nanjye kandi urabizi ko ngukunda. Kandi gakomeze gakora mugabo. Uzansura ryari? Tuvugana n'ejo nagusura. Okay, turi buvugane kuri phone rero. Ubwo niko ubishatse. Sawa basi. Abana b'iki gihe se ko mbona ntawe ukijya kurambagiriza undi, kujya kurambagiza ntawe ukijya arirambagiriza. Nakubwira umukobwa yashimye uzajya kumusabira nyine, niba hari umukobwa yaba yarashimye. Bivuze ngo ntabwo ikibazo ari ukujya kumurambagiriza. Viziyo y'uyu munsi wa none nyine umuntu niwe wihitiramo akahitamo uwo bazarushinga. Nanjye nuko nakubwiye ariko. Rero umuhungu wacu yambwiye yuko afite umukunzi, ahubwo akeneye inkunga z'ababyeyi nkatwe ababyeyi. Gusa icyo nshaka ni inama yanjye nawe, kugira ngo duhuze umugambi. Nitumara guhuza ibitekerezo, ndashaka kuzajya kubonana na ba mwana nawe nkamusaba uburyo bwo kugira ngo duhuze abana tubashyingire. Tuzabikora nta kundi. Ibyo ni Arakuze. Ibyo biratureba nitwe bireba. Arakuze ugashaka gutera ikirenge mu cyawe. Imfura na se barangana. Maze rero madamu, urabona nawe urahuze. Reka mpaguruke njye kureba ya nka yanjye yuko yaba yabonye utwatsi, hanyuma nitutaboneka. Ngaho genda nawe ngiye gushyiraho ibi bishyimbo. Nakubonye. Ese ni wowe Jaypo? Amakuru se? Ni meza. Ase kuba ugenda unyitsimbatsimbatsimba. Reka mwana wowe reka nkubwire. Ikibazo cyawe ushaka kunsaba urukundo uri kumva, kandi ejo bundi nakonaga wambara umupira hasi nta kabutura wambayemo, ubwo si koko nakundana nawe? Numva bishoboka. Ngiye mani nabaye n'umuraperi, ubu ngumva ngenda ndapa ngo nta bakobwa barapa, ngewe uzaze nkwereke bana ndakaranga byahatari. Urumva rero ntabwo nabana nawe. Ariko kuki abantu b'ubu ngubu musigaye mudusuzugura ngo turi utwana? Wambonye muri Madiba nta pantaro iri hasi, ubu urambona ute se? Ubu se nkaho nakujyana kuririmba, tukaririmba tukagenda tukaba aba mbere. Aya ntabwo nakujyana, ahubwo wowe uzaba inshuti n'abandi, jyewe jya undeka. Inshuti? Inshuti nyine. Inshuti unyanga? Nyine ndakwanga. Nta njyewe navuze ko nta n'agahungu kazapfa kumpereta uko bwiboneye. Uzateretwa n'abandi? N'abareperi bagenzi banjye. Ubu se nkawe najya ngusiga mu rugo ntunkurikire wowe? Umuntu ugenda wagira aragiye inkoko wowe. Wowe ugenda uragiye inkoko ngo ntabwo uzateretwa n'umushumba. Reka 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 reka. Abaraperi nibo bagomba. Reka ngende nige gushyiraho imirongo. Umva wanigawe wintesha umwanya. Urakumva ngaho tuzaba duhura mama. Nta musitari.